Kubanga
inama wenyine gatari marunje kavine ke kugira muri tari nziza mu byabaye nk'umusazi kubasazi ngo ngembe muri akavuga nyine mbira ngo uteze yombi dore karakaza umbona kameze kwa wajya ngo bagacana mingo pereza ijya ngo byose ufite cyo ku ntebe y'ingenjeyo yangize ngo ndanga muntu yo ndayifite oya ibyo ngo by'ubutaka byose ufite wowe urambaza ibyo ngombwa by'ubutaka mama James ntabwo uziko ku ntebe y'ingwe nagurishije ngo ngo iki waragurishije aragurishije ariko ndandu Ibintu byapakiye imodoka wazanye ipakira bira bintu wakizemo hariye uyihamagara yongera ipakira isubiza hehe mu rugo ngiye mu nzu yanjye nzayivanwamo n'itegeko urabeho kandi genda nanjye ni mwere bye umugabo w'igisambo koko urya n'abana n'ero n'iki byose urabeho yewe ntabwo nge ngutahe abagore mwese muri bamwe huzaniye Ushaki inzu ndakuzanye ngo bemo nabana bawe Ako kugubu turabigenza gute Creo Mire ko sama kose Kavini ara libansa sinari mugire ko Tonny yapfuye Iyo tumwe mutoni yapfuye nameze kuriya nageza ko byari kumugwa nabi kaba mu ngoma kureka nkubwira wabigeze nane nanga kubona ko akoze ikosa ako uzi mushiki w'umuntu ishari cyo twa umva wari kumubwira nawe yari kubagira mbese akabimenya agakira yuko azi agiye hanze ntadusubira kubona Tonny ntadusubira kubona mama w'uko yaramunze wakoze ikosa ariko kandi ndabigarutseho numva hanyuma se kuri kuba ngo nikosa nakoze kandi twari turi kumwe iki twari turi kumwe je sinenzi yuko Tonny sinenzi shuba fana urumva sinenzi ko bavugana na Tonny urambwa ngo jiko samse niri ahubwo ikosa agiye mbere ko arikoze ugende umusaba imbabazi ubuzima bubandanye n'ahandi hoho uramubuze burundu
Ariko
Je suis un peu plus de temps.